twongeye kubasuhuza abavandimwe dusangiye urugendo rugana mu ijuru dusangiye imigisha n'agakiza Imana yaduhereye muri Kristo Yesu. Ni mudahigwa Absalomu, reka tuganire ijambo twihuta riri mu Bakorinto ba mbere ibice igice kimwe igice cya mbere umurongo wa 30 na 31. Haravuga ngo niba kuba muri Kristo Yesu wabahindukiye ubwenge buva ku Mana no gukiranuka no kwezwa no gucungurwa kugira ngo bibe nk'uko byanditswe ngo uwirata yirate uwiteka. Ya Imana niyo yaduhaye kuba muri Kristo Yesu, niyo yadushize muri Kristo Yesu, ituvanga na Kristo Yesu, iduhuza na Kristo Yesu, ya idushushanya na Kristo Yesu kugira ngo Kristo Yesu aduhindukire kwezwa, aduhindukire gucungurwa, aduhindukire agakiza, kugira ngo nihagira n'uwirata ntagire ikindi yirata, ntiyirate ibyo akora, ntiyirate ubwiza bwe, yirate Kristo kandi yirate Uwiteka. Nashatse ngo tuganire hejuru y'ukuntu Imana yaduhuje na Kristo, idushushanya nawe. Imana imaze kugerageza uburyo bwo kubana na mwene muntu binyuze mu mategeko, binyuze mu guharanira mu buhare bwa muntu, binyuze mu mbaraga za kimuntu kugira ngo yuzuze amategeko. Imana imaze kubona bimaze kunanirana, nta kindi Imana yakoze iyo yaradukoreye, idukorera muri Kristo Yesu kugira ngo idukorere neza, isohoza agakiza kacu, itugire uko ishaka kutugira, yongere ibane natwe, yongere tugire abana bayo, yongere duhindure abavandimwe bayo cyangwa se ubwoko bwayo. Yaduhuje na Kristo, yadushushanije na Kristo. Kumenya iryo banga rero rikomeye gutyo, niko gakiza, niko gukizwa, nicyo kizana amahoro, nicyo kizana ihumure, nicyo gituma ukunda Imana kuruta uko wayikundaga, nicyo gituma unezeza Imana nawe ugakora ukagenda nk'uko ishaka. Kubera ko noneho niba ari uburyo bwo kwitwara n'imyitwarire, ni imyitwarire yo mu rukundo, si imyitwarire yo mu mategeko. Nubaha Imana, ngakunda Imana, nkayikorera mbitewe no kuyikunda, nyikundishwa n'uko yabanje kunkunda. Ya iyo usomye ijambo ry'Imana muri Bibiliya usanga harimo amagambo. Icya mbere cy'Imana yakoze, twahujwe na Imana, yaduhuje muri Kristo, yadushize muri Kristo, dushirwa muri Kristo mu rubanza rwe. Imana iducira urubanza muri Kristo, dutsindira muri Kristo, twemererwa muri Kristo. Iyo usomye Bibiliya usanga harimo amagambo ageze kuri 5, amagambo avuga ngo nabambanywe na Kristo, cyane cyane mu nyandiko za Pawulo. Nafanye na Kristo, nahambanywe na Kristo, nazuranywe na Kristo, nicaranye na Kristo mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Ayo magambo ni amagambo akomeye cyane kandi y'ingirakamaro ku Mukristo, kuyamenya no kumenya ukunda Imana yamuhuje na Kristo, ukunda Imana yamushize muri Kristo, ukunda Imana yamuvanze na Kristo. Simbayemenya terme nakoresha aho ngaho, ni nabwo Bukristo iyo wabimenye ukabisobanukirwa uraruhuka. Hari n'ibindi bice usanga muri Bibiliya ibyo bivuga muri Kristo ndani yake. Kaba Efeso igice cya mbere umurongo wa 3 iravuga ngo Imana yabahereye imigisha yose muri Kristo. Dusanga hari n'andi magambo avuga ngo hamwe nawe, hamwe na Kristo. Ayo magambo tuyasanga mu gitabo cy'Abagalatiya no mu gitabo cy'Abaroma. Ayo magambo yose ahamya uburyo Imana yaduhuje na Kristo mu rupfu rwe no mu kunesha kwe, kuzuka, gufa kwe, guhambwa kwe, izo zose Imana aho naho twari turi kumwe na Kristo, Imana yari yaduhuje na Kristo. Ikintu turi buganire, reka tubageze ishusho z'umurimo wo gucungurwa kwacu, nizo zizi ngizi turimo tuvuga. Umurimo wo gucungurwa kwacu ufite ishusho eshatu. Ishusho ya mbere, Imana yadushushanyije na Kristo, yaduhuje na Kristo mu rupfu rwe, mu kuzuka kwe,
mu guhabwa ubwiza bwe muri ibyo bitatu twafanye na Kristo tuzukana nawe tuzamuranwa nawe duhabwa ubwiza hamwe na Kristo iyo ngiyo bayita aspect legal ni aspect bikurikije amategeko mu buryo bw'umwuka iyo aspect twayifite gufana na Kristo no kuzukana nawe no guhambanwa nawe no guhambanwa nawe no kuzukanwa nawe uko guhuzwa na Kristo kwacu kugizwe n'ibice bibiri natekerejeho cyane ndimo soma ijambo ry'Imana igice cya mbere ni ugushushanywa nawe mu rubanza rwe Kristo yaciriwe urubanza ararutsinda yaranabivuze aravuga ngo umutware w'abiyisi ntacyo afiteho ndaburana nawe ndahangana nawe kandi ubu ngubu yabaye igicibwa ni uguhuzwa nawe mu rubanza rwe yatuburaniye urubanza yabwiye aho twe twakagombye kujya ajya mu mwanya wacu wo kuba umunyabyaha yemera igihano kuko itegeko ryaravugaga ngo icyaha gihanwe yemera guhanwa aratsinda ikindi kandi cya kabiri ni ugushushanywa nawe mu butsinzi bwe tumaze kubabarira muri we amaze kubabazwa ku bwacu yahawe gutsinda natwe duhabwa ubwo butsinzi amategeko yo mu mwuka Yesu yakoresheje kugira ngo aducungure naya ngaya ndashaka kuyabageza ayo mategeko yo mu mwuka Yesu yakoresheje kugira ngo aducungure itegeko ryo gucungurwa kwacu rihesha umunyabyaha wese wiharnye umunyabyaha wese wiharnye rihesha umunyabyaha wese wiharnye ibi bikurikira itegeko ryo gucungurwa kwacu rihesha umunyabyaha wese wiharnye ibi bintu bikurikira kwihana ni iki mbere ntaratinda kwihana no guhindukira kwihana bisobanura repentance bisobanura changement de direction bisobanura ko najyaga muri iyi nzira ariko noneho ndahindukiye nerekeye muri iyi ngiyi ibyo nibyo bita kwihana ubundi hari igihe tubigereranya no kuvuga ibyaha byacu ndiyo uwihanye areka inzira yo mu byaha yajyagamo areka inzira yo mu byaha yajyagamo agakurikira inzira yo kujya mu ijuru yo gukiranuka akihana akava mu nzira yo kurimbuka akajya mu nzira y'ubugingo ibyo nibyo bita kwihana none iyo umuntu yihanye akihana biduhesha ibintu bikurikira icya mbere biguhesha ni iki ni ukubabarirwa ibyaha byawe birababarirwa iyo wihaniye ukavuga ngo data menye ko nazimiye menye ko ni umunyabyaha none ndakugarukiye maze kumva ijambo ryawe icyo gihe ibyaha byawe byose birababarirwa mu nyigisho y'ubushize twaganiriye hejuru y'ukuntu Imana yatubabariye ibabarira ibyaha byawe burundu ibibabarira itazabyibuka ukundi ngo ibiti inyuma yayo ngo ibihamba mu nyanja ngo ibyeyura kuko igicu cyeyuka kandi nutinda ahantu kuko niho hanezeza umukristo cyane niho hanezeza umukristo kumenya ko yababariwe yamara kubabarirwa ikindi ahabwa avuka bushya mu bwami bw'Imana icyo gihe ababariwe ubabariwe uba winjiye mu bwami bw'Imana nibyo twita kuvuka ubwa kabiri hari ikintu gikoreka mu mutima wawe kuko umutima wawe uba warapfuye n'ibyaha iyo ibyaha bivuyeho urazuka iyo uzutse rero uba mushya nicyo bita kuvuka ubwa kabiri ubuvutse bushya icyo gihe ukinjira mu bwami bw'iki bw'Imana ukaba umwana w'iki w'Imana icya gatatu umuntu wihanye wagarukiye Kristo ahabwa status nationalité yo mu bwami bw'Imana kuva uwo munsi witwa umwana w'Imana nta kiguhindura nta gihindura ibyo witwa umwana w'iki w'Imana nicyo gituma Bibiliya ivuga ngo ubu turi abana b'Imana nubwo uko tuzasa kutarerekanwa ariko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe umukristo wakiriye Imana yamuhereye muri Kristo Yesu akakiriye imigisha niko nza mbabwira agira amahoro menshi akabyakira biba n'ibye ugira nationalité mu bwami bw'Imana ikindi gikurikira niba ari icya kane cyangwa icya gatanu uhabwa inyungu zose zo mu bwami ibi bintu muzumve cyane inyungu zo mu bwami ni izihe zirimo biriya nyine
icyo gihe witwa umwana w'Imana witwa uwera uhabwa imigisha yose Imana igufitiye icya gatanu guhabwa uburenganzira bwose ku murage w'ijuru mu buryo bwemewe n'amategeko yo mu mwuka haleluya umurage wose umurage muri byera n'inzara ngo aje ndindira umunani waje ikintu cyabaye cyawe mu buryo bw'amategeko tawundi ukikwambura mariage bayita legale icyo gihe rero urya mugabo n'urya mugore umugabo abaruwe ijana ku ijana n'umugore abaruwe ijana ku ijana ubutunzi iyo mwandikishije kuri leta nkabuhabwa mu buryo bw'amategeko iki kibanza cyanje n'inzu yanje ngira bikemerwa n'imodoka mba mbifite legalement rero iby'Imana yaduhereye muri Kristo Yesu byemejwe n'amategeko y'ijuru iyo mu buryo bw'umwuka kandi bisinyishwa amaraso ya Kristo ntawabitwambura ntawabituvanamo inyigisho rero zitagendera mu kuri kw'ijambo ry'Imana kuko Bibiliya ivuga ngo muzamenya ukuri kuri kubabohore nizishaka nizitakwereka kuko ufite aki ufite duwa iby'Imana yaguhereye muri Kristo Yesu ari umurage wawe ari ibyawe kuva none bikakwereka ko ugomba kandi kubikorera kugira ngo ubibone ariko warabihawe kuko Yesu yabipfiriye yaburanye urubanza rwawe ararusinda icyo turi cyo muri Kristo kuva tuvutse ubwa kabiri kuva umunsi twakiriye Yesu tubiheshejwe no kwizera aho hantu ndashaka ngo muhafate cyane tubiheshejwe no kwizera igitambo cyangwa umurimo Yesu yakoreye ku musaraba icyo nicyo bita aspect vital nibwo bugingo bwacu ni gucungurwa kwacu imibereho mishya y'ubuzima bwacu biriya byose twahawe nibwo bugingo bwacu ni aspect vital yo kubaho kwacu turi abana b'Imana turabera turabaragwa dufite gukiranuka twambikiwe ku musaraba tutaheshejwe n'amategeko dufite umurage wose uri mu maboko y'Imana ni uwacu n'ijuru ni ryacu muri resume kuvuka ubwa kabiri biduhesha uburenganzira bwemewe n'amategeko yose yo mu mwuka ku bwenegihugu bw'ijuru iyo wavutse ubwa kabiri uba umwana w'Imana bagushyira mu irangamuntu uhabwa irangamuntu y'ijuru reka mbivuga gutyo icya kabiri kuva umunsi umwuka w'Imana yinjira muri twe wa munsi twizeraga Imana yinjiye muri twe mu buryo bw'umwuka niyo yahembuye umwuka wacu arazuka kuva uwo munsi twahawe imigisha yose mu buryo bw'umwuka n'umurage wayo wose wa none n'uw'igihe kizaza iyo bakayita aspect vital niyo vi nibwo bugingo bwacu izi nyigisho ubundi ni inyigisho ziremera cyane zisaba guhishurirwa n'umwuka w'Imana kandi umwana w'Imana iyo yazimenye yicara mu mugisha we yicara mu murage we yicara adafite ubwoba yicara adatinya abadayimoni yicara afite assurance yo kuzaja mu ijuru yicara ntawe umuhungabanya za mbuto z'umwuka zera spontanément mu buzima bwe kuko yuzura ibyishimo n'amahoro n'umunezero wenda gituma abantu benshi bafite ubukristo bwuzuye ubwoba bafite ubukristo bwuzuye gushidikanya bafite ubukristo bwuzuye sinzi uko nabivuga nuko batazi aya mahame nuko batazi ukuri kw'iby'Imana yabakoreye muri Kristo Yesu reka rero tuganire hejuru yo gushushanywa n'iki cyangwa se guhuzwa Imana yaduhuje na Kristo yadushushanije na Kristo gushushanywa cyangwa guhuzwa na Kristo ni uguhuzwa na Kristo mu rupfu rwe uhereye igihe yambaye umubiri Imana rero yamugize umuntu ugasubira ukagera Getsemane twarahaganiriye igihe yahananuraga natwe ku mugaragaro cyagiye yamwaga cya gikombe icyuzuye urubanza rwacu n'ibyaha byacu n'imiruho yacu n'umuvumo wacu n'urubanza rwacu akabyikorera ukageza igihe yabambwe ukageza igihe yazamuriwe mu ijuru agahabwa ubwiza akicara imbere ya se ubwo ngubwo twari kumwe nawe amaze gutsinda satani n'urupfu amaze gusinyisha isezerano rishya amaraso ye haleluya hari umusaza umwe ari hano akiri umusore kera nk'umwana ngifite ububyutse
bwinshi cyane imana imaze kumpishurira ibintu z'i Golgota mu myaka 84 1984 ndamukunda n'ubu nzaje kumusura kubera iryo jambo yakoraga yahagurukaga gusenga tugiye kwegera igaburo ryera agasenga akavuga ngo Yesu ngo ndagushimiye ko wapfuye ngo waramaze urapfa zaranezezaga cyane urumva yari yarabisobanukiwe kandi n'umuntu utarize umwuka wera azasobanura cyane noneho yaje kuvuga akavuga ngo wa munsi bakubambaga ngo nanje nari impare ngo wa munsi bakuzikaga ngo nanje nari impare ngo wa munsi wazukaga ngo nanje nari impare ngo wa munsi wazamuka kwicarana naso ngo nanje nari impare haleluya noneho twasohoka abasore bakavuga ngo ariko ngo kuko uriya musaza ngo uriya mugabo ngo abesha mu giterane mu mukutano ngo Yesu munsi bamubambaga yarahari ngo umuntu wavutse ejo bundi ariko yarahari yavugaga iri jambo ryo gushushanywa ryo guhuzwa twari mu rupfu rwe uriya yapfuye aho twogapfuye Yesu yapfuye aho twogapfuye yazutse ku bwacu tuzukana nawe yarazamutse tuzamukana nawe yicara imbere y'Imana twicarana nawe ubu ngubu turi mu ijuru hamwe nawe mu buryo bw'umwuka haleluya uyu mukristo yamenye iyi pozisiyo ye n'iyi migisha yahawe mu buryo legale bw'amategeko yo mu mwuka Satani ntamukanga. Wenda ubwoba abakristo benshi bagira none batinya ipusi batinya abadayimoni ni uko utamenya duruwa zabo erega iyo utazi duruwa yawe uwo ari we wese arakuvogera ntazi ko inzu ari iyanjye undi yaza akayinyambura erega kumenya duruwa zawe bituma uzishimira kandi bituma uzigumana we nyirazo gushushangwa cyangwa guhuzwa n'umuntu ni ukuba nka wa muntu twabaye na Yesu ni ukubaho nkawe turiho nkawe ni ukwinjira muri we abafaransa bazavuga ngo se entrer dans sa peau kwinjira muri we Yesu yahindutse icyo twe twari cyo abanyabyaha kugira ngo twe duhinduke icyo we yari cyo yabaye cyo abakiranutse cyangwa icyo yari cyo duhinduke abakiranutse nubwo Yesu yahindutse umunyabyaha twebwe kugira ngo duhinduke iki abakiranutse kuva tumwakiriye ntabwo Imana ikitubaraho ibyaha itubona nk'abakiranutse ya twabaye abana b'Imana n'ukuri haleluya reka dusome igice kiri muri Yohana Yohana wa mbere ibice bine umurongo w'17 n'18 ndagikunda cyane Yohana wa mbere ibice bine umurongo w'17 haravuga ngo ibyo nibyo bimaze gutunganya rwose urukundo muri twe ibyo Yesu yakoze nibyo byatunganije urukundo muri twe kugira ngo tuzatinyuke umunsi w'amateka haleluya urukundo rw'Imana rwaratunganije muri twe umunsi w'amateka ntudutinye muri iyi nzu yararimze ngo umunsi w'amateka simutinye ya nawutinye agatarakizwa nari narazimiriye mu byaha umunsi w'amateka mutinye ariko aho twaviriye mu byaha tukakira Yesu nk'umwami n'umukiza umunsi w'amateka ntituwutinye twishimira kuza kwa Yesu haleluya turategereje ko Yesu aza uva be iravuga ngo kuko uko ari niko turi muri iyi si haleluya uko Yesu ari niko turi muri iyi si uko ari mu ijuru niko turi muri iyi si mu ijuru ari mu gutsinzi natwe turi abatsinzi mu ijuru ari imbere y'Imana tugenda turi imbere y'Imana mu ijuru ari mu bwiza bw'Imana natwe twambaye ubwiza bw'Imana nubwo twambaye uyu mubiri nubwo tugenda mu buryo nk'abantu mu buryo bw'umubiri kuko Paulo yaravuze ngo nubwo tugenda nk'abantu intwaro z'intambara zacu singiza abantu ariko ntitwirebere mu mubiri twirebere mu mwuka turebe ibyo Yesu yadukoreye uko niko turi kuko uko ari niko turi muri iyi si muhasome muruvu uko ari none niko turi muri iyi si umurongo w'18 ukavuga ngo mu rukundo muri urwo rukundo ntihabamo ubwoba kuko urukundo rutunganije rwose rumara iki rumara ubwoba haleluya iyo urukundo rw'Imana rumaze gutunganywa muri wewe umaze gusobanukirwa ibyo Imana yagukoreye muri Kristo Yesu ushira ubwoba ugenda nta mpungenge ugenda nta mpumu ugenda widegembya ugenda wemye ugenda wisanzuye ya icyatumye ntinda kuri Yesu n'imigisha yaduhaye n'Imana imigisha Imana yamuduhereyemo ni uko ariho hari piriye hari umusingi
wacu dushingiraho kugira ngo turamye Imana kandi tuyihimbaze. Hallelujah. Kugira ngo turamye Imana kandi tuyihimbaze. Ubwo rero ndashaka ngo mwaze mwumve ikidutera kuramya Imana no kuyihimbaza. Tuzabona kwinjira mu nyigisho zo kuramya no guhimbaza twanditse muri cya gitabo twaberetse. Reka tuje ku gice turangiza ibice bigize inzego twahujemo na Yesu kugira ngo turangize. Igice cya mbere twahujwe na Yesu mu rupfu no mu rubanza rwe. Ibyo guhuzwa na Yesu mu rupfu no mu rubanza rwe birimo twabambanywe nawe. Burya yabambwaga nije wabambwe. Abaroma ibice bitandatu umurongo wa gatandatu aravuga ngo kandi tumenye iki, yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurweho, twe kugumya kuba imbata ziki z'ibyaha, twabambanywe na Kristo. Iyo usomye Abagalatiya ibice bibiri umurongo wa 20 Pawulo arandika aravuga ngo nabambanywe na Kristo, ngo ariko ndiho, ngo nyamara sinjuriho, ahubwo ni Kristo uriho muri nje. Ibyo nkora byose nkiriho muri uyu mubiri mbikoreshwa no kwizera. Amen. Umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Ntabwo nje ndiho, mu by'ukuri ni Kristo uriho muri nje. Ibyo nkora byose bihabwa agaciro kuko nizeye. Mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Ikindi cya kabiri twafanye nawe rero. Tumaze guhambanwa nawe nkuko wa mugabo yasengaga akavuga ngo nanje nari impare. Azanezeza cyane. Twafanye nawe, turebe mu Baroma ibice bitandatu umurongo wa 8. Haravuga ngo niba twarafanye na Kristo ngo twizere kuko tuzabanaho nawe. Ese wizeye ibyo? Wizeye kuzabana na Kristo? Wumva umutima wawe uguhamiriza ko Yesu naza muzabana, cyangwa uracyafite gushidikanya? Kandi warize ari abakristo benshi bizeye bakira Yesu ariko batazi ko bazajya no mu ijuru. Abagalatiya ibice 20:20 aravuga ngo nuko rero niba mwarafanye na Kristo mukaba mwarafuye ku migenzereze ya mbere y'iby'isi, mukaba mwarafuye ku mategeko, mukaba mwarafuye ku mbaraga zanyu, ni iki gituma mwemera kuyoboka amategeko y'imihango nkaho mukirabisi? Ahantu ndashaka ngo Imana izahagusobanurire. Ni iki gituma kandi haba ikindi kintu uca amategeko n'ibindi wakora kugira ngo wemerwe n'Imana? Kandi cyatumye Imana ikwemera, yakwemejwe n'ibyo Kristo yagize gute? Yakukoreye. Naho niho hari hatuma Imana itwemera. Kenshi twe tubabwiriza kugira ngo mukore mwemerwe n'Imana, nimuje mu mihango, nigira gutya. Iyo utageze gutya hari n'ibindi tujyamo. Hari inyigisho numvise umuntu yigisha aravuga ngo kugira ngo ngutandukane n'akarande, ngo n'akarande yabasogokuruza ngo ni ugufata amavuta ngo ukayasiga ku mucondo wawe. Ayo ni amategeko y'imihango. Ngo wamara ngo ukagira ibi ugasenga iminsi 40 cyangwa 50, ibyo byose ni amategeko, ibyo byose ni imihango, ibyo byose cyangwa ukamena amazi cyangwa ukagira. Ariko icyatumye duhuzwa n'Imana Yesu ashimwe nuko Kristo yageze gute? Nuko twabambanywe nande na Kristo, avuga twafanye nawe, tuzuranwa nawe. Ibyo dukora byose nta kindi ni ukwizera umwana w'Imana wadufiriye akanatuzukira. Icya gatatu, tumaze gufana nawe twahambanywe nawe. Abaroma ibice 6:4 nashatse gushingira ku byanditswe aravuga ngo nuko rero kubw'umatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe, kugira ngo kuko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese aba ariko natwe tugendera mu bugingo bushya. Imibatizo ibamo kwinshi nzabigisha zabaganira hejuru y'umubatizo. Hari uriya w'amazi, hari undi w'agakiza. Uyu mubatizo uvugwa hano umubatizo w'agakiza ni nka wa mubatizo abisirayeli baciye mu nyanja itukura. Bibiliya ivuga ngo babatirijwe mu nyanja itukura, ngo babatirizwa no muri cya gitare. Haleluya. Donke ntabwo ari uriya w'amazi ni ubuhamya, ariko umubatizo nyawo watuzuye, watumye tuhambanwa nawe ni uriya wo kwizera. Abakolosayi ibice 2 naho ni kwavuga umurongo w'12 aravuga ngo kuko twahambanywe nawe mu mubatizo kandi nimwo twazuranywe nawe kubwo kwizera imbaraga z'Imana yamuzuye
mu bafuye urumva ni kubwo kwizera izo mbaraga tukabatizwa akabumubatizo wagakiza be yayo turangirizaho twashushanyijwe na Kristo mu bwiza bwe tumaze gushushanywa nawe mu rupfu rwe dushushanywe nawe twashushanywa nawe mu kubambwa kwe dushushanywa nawe mu rupfu rwe dushushanywa nawe mu guhambwa kwe tugiye rero kuzana mu bwiza bwe burya duhambwe ibyacu byose byahambwe mu mva ubugingo bwo muri Adamu wa mbere bwahambwe mu mva ubugingo bwo muri Adamu wa kera bwahambwe mu mva zakarande zahambwe mu mva imikoshi yahambwe mu mva imivumo yahambwe mu mva ibyaha byahambwe mu mva nicyo gituma mu Kristo amaze kugera ahandi ku musaraba ngo umutwaro waragiye ugwa mu mva bibiri iravuga umwanditsi umugenzi aravuga ngo ugenda buherehere none haje cya kabiri cyabe noneho mu kuzuka twahinduranye bazima nawe tubisome mu Bakolosayi ibice 2:13 aravuga ngo kandi ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa ku mibiri yanyu yabahinduranye bazima nawe amaze kutubabarira ibicumuro byacu urumva twarazuse tuba bazima ubugingo tugenderamo none ni ubugingo bw'abana b'Imana ubugingo tugenderamo none ni ubugingo bw'abanesheje ubugingo tugenderamo none ni ubugingo bw'abababariwe ubugingo tugenderamo none ni ubugingo bw'ubusinzi ubugingo tugenderamo none ntabwo ari bwa bundi bw'imifumo na zakarande aba Efeso 2:5 kubwo urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu ubuntu nibwo bwabakijije iki kintu gitekerezeho cyane Imana yabidukoreye kubu kubuntu nuko ituzurana nawe itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu. Aya magambo ni amagambo akomeye reka ndeke kuyatindaho ariko Imana ibafashe umwuka wera abagabire ibi bintu umwuka wera abasobanurire iyi mirimo noneho reka turebe cyanyuma twazuranywe nawe tuzuranywa nawe Abakolosayi 2:12 haruka umubatizo nimwo mwazuranywe nawe kubwo kwizera imbaraga muzuye Abakolosayi 3 twavuze ngo nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo muje mushaka ibiri hejuru twari turavuga muje mutekereza ibiri mu ijuru muje mutega amaboko ibiri mu ijuru abyo mwakira muje mwibuka ibiri mu ijuru aho Kristo ari kuko mwafuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanywe na Kristo mu Mana ubu ngubu ubugingo bwanje buri muri Kristo Kristo nawe aje mu Mana ni ukuvuga ngo ndahishe cyane ushaka kunyica nzambivuga henshi azabanza yica Imana yice Kristo azabona kungeraho kuko mu by'ukuri ni impossible nti yabishobora kumenya ibyo rero gutuma udatinya abarozi gutuma udatinya imyuka mibi twaranayisize ntawe duhuriye nayo turi mu ijuru ubugingo bwacu buhishanywe muri Kristo mu Mana mujye mwumva ko ijambo ry'Imana rivuga ubu ngubu rero cya gatatu kirangiza twicaranye nawe tubisome mu Efeso 2:6 haravuga ngo nuko ituzurana nawe itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu umva iyo twituriye umva iyo tuba umva iyo twicaye umukristo wicaye aho agira amahoro uko twahujwe na Kristo mu rupfu rwe no mu rubanza rwe niko twahujwe nawe mu kuzuka kwe no kunesha kwe umukristo wicaranye na Kristo mu buryo bwo kwizera afite amahoro umukristo wicaranye na Kristo aho ngaho mu ijuru mu buryo bwo kwizera afite ihumure afite ibyishimo afite umunezero kandi aratekanye ntaje mu mihango ntiyiringira imirimo ye imirimo dukora tuyikorera mu bwami tuyikora kuko Imana yatugize icyo turi cyo ntabwo tuyikora ngo niho tubacu abakristo bakora ibintu ngo niho babukunda ngo niho Imana ibagira ukuntu oya Imana yarakutugize kose muri Kristo Yesu ibisigaye dukoreshwa nuko yatugize ko haleluya niba ntanga amaturo ngatanga icyacumi ngatanga ibintu byaje nuko Kristo nuko Imana yangiza ikintu muri Kristo Yesu yangiza ukuntu nuko yangiza umwana wayo ntabwo mbitanga ngo ngere ko niba nsenga ngakora jene nukugira ngo nsabane n'Imana yanje yampaye ibyo yambereye muri Kristo Yesu si ukugira ngo ibimbe rero iyo tubikora ngo ibiduhe niryo dini iyo tubikora ngo biduhe niryo dini niyo mategeko tuba dusubiye mu mihango ariko tubikoreshwa nuko yabiduhaye naho niho habibanga ry'ubukristo bw'ubuzima ni dini iri dini risunikira abantu mu gukora ngo babone favere y'Imana ariko kwizera
kwakira favor z'Imana kugakorera Imana muri liberté ya ngakorera Imana niba nirinda icyaha nkanga icyaha nuko Imana yankuyeho ibyaha ya so kugira ngo njirinde Imana inyemere njirinda kuko ndakigifite njirinda kuko nabambagwe na Kristo cyo ngicyo sinakirarekira kandi nubu hari umuntu umbwira ati se ndufite umubiri ndawufite icyaha nasitayeho Imana yarakirangije yazamuye Kristo azamuka ari umutambyi afite amaraso ye mu ijuru amurika Imana mugihe nasitaye kavuga ngo biriya narabirangije nabimeneye amaraso nicyo gituma uriya muririmbyi yaririmbye aravuga ngo mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu wo uvugira Yesu mu ijuru ni avoka kandi avoka ashingiye kuri droit légal y'amaraso yamennye ku bwanjye iyo nagize intege nke rero urumva zifite igisubizo nicyo gituma turi mu mwaka w'imbabazi Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza twaganiriye amagambo akomeye cyane akeneye umwuka w'Imana kugira ngo usobanurire abantu yinjize umuntu mu bukristo nyabwo bufite ubwisanzure bufite amahoro bufite n'ibyishimo butakiri mu mategeko n'imihango ariya ni amagambo rero aryoshe aryohera umukristo akunda gukomeza kumvisha amatwi Imana ibahe umugisha Imana ibahishurira umwuka w'Imana abahishurira iryo banga abereka icyo muri cyo kugira ngo mwishime abereka icyo muri cyo kugira ngo imitwari baveho abereka icyo muri cyo kugira ngo mukunde Imana abereka icyo muri cyo kugira ngo mugende uko muri nicyo gituma Paulo yanditse ngo mugende nk'uko bikwiye abari muri Kristo Yesu Imana ibahe umugisha kandi ibagirire neza turi kumwe rero tuzakomezanya tugere kukuramya no guhimbaza Imana dushingiye kuri ibi yadukoreye muri Kristo Yesu. Mwari kumwe na Pastor Absalom. Murakoze cyane.